etape zose utangira kuzisinyira cover twazikoze inspection bushing bushing twabikoze nabirangije ni ari etape zindi mperekanye aha ngaha kubera ko byari gufata umwanya muremure nabikoreye kuri bench hari izindi checks zabanje gukorwa mbere dukora muri tubikoye muri manyo ya overall izo rero zagiye zikorwa zakorewe ahandi ngiye bifatamo gukora ni zigize zo guteranya umupanga nka wushiriza ibi byose ni za checks tugenda dukora dukafata ingero ndetse ukanabyandika ibipimo byose uba wabonye kugira ngo umenye ko bijyanye n'ibi ngibi niba hari imwe muri components usanze wenda za dimension zarashize iyo ngiyo ugomba kwikuramo ikaba icyo bita discarded ukayiramplace so urandika bishoboka information zose za dimension ukandika hasi kugira ngo ugire records bityo bigatuma umekingashoboka ko ibyuma bikiri serviceable bigifite ubuzima bwabyo bishobora gukomeza gukora akazi bishobora gukomeza gufunga ku ndege bigakoreshwa so ibi ngibi muri make niko hafi bimezemo imbere njyewe nari ndimo nshyiraho imipanga urabona iyi buro niyo nakoresheje hanyuma umupanga mwinjizamo aha ngaha iyi rero niyo hafu ariyo iyi ngiyi hanyuma ititi strap ni yandi nyine mwabonye yanaganaga ninjizemo umupanga nkashyiramo iburo iburo ni nati hariya nayo indi so buri gihe iburo umutwe wayo ugomba kuringanira na leading edge iyi ngiyi ni bayita trailing edge iyi ngiyi ni leading edge hanyuma iyi ngiyi ni hafu hanyuma za bushingi nahoze nerekanye mu kindi kiganiro ni izi ngizi hari na za caps zihagarika ivumbi kugira ngo ritajyamo imbere kuko nabasobanuye ko hano harimo erasomeric bearings zidakundana n'ivumbi n'amabuye n'undi mwanda wose kuko zirangira so muri make ni ibingibi twakoze ikiganiro gitaha nzerekana uko dufunga izi za caps z'inyuma arizo zijya aha ngaha nizo izi ngizi arizo ari umufuniko ufunika aha ngaha noneho ugakora icyo bita friction so haracyari akandi kazi akazi tuzakomeza ejo muri make rero ahanini iyo duhambuye turanetuwaya tukoza noneho tugakora inspection ntabwo ushobora gukora inspection utahambuye utanetuwaye utakirininze kuko you need to clean first and then you inspect you don't inspect and then clean afterwards because ubanza gukiriniga kugira ngo urebe aho haba hari ikibazo it's very important ariko nanone ukuntu ubikora inspection you need to inspect sometime like when it's in situ unit iri ku ndege mbere y'uko uyoza ushobora kureba kugira ngo urebe niba hari ikosa kuko iyo hari ikosa uyibona muri iyo eta naturel utari wanetuwaye kuko iyo umaze kunetuwaye hari za evidence nyinshi zigendana n'umara ku buryo ushobora kumenya ikibazo icyo ari cyo ariko mu bitwerekeye dukora inspection post flight noneho nyuma tugakuraho component ku ndege tukarangiza tukayizana hano muri workshop twamara kuyizana muri workshop noneho ukayihambura ariko unareba utari wayoza ukareba warangiza noneho ukatangira ukabinetuwaya wamara kubinetuwaya ugakora inspection zawe uko igitabo kibigusaba warangiza noneho ugahera ko ugira gute ugahera ko noneho utangira niba usanze byose bimeze neza icyo gihe ukora impapuro nk'izindi zirimo gukora warangiza noneho ugatangira kubisubiranya utangiye kubisubiranya rero uko uruhande rwa inspection utangiye kubisubiranya ni ibindi ndimo gukora aribyo bita reassembling
Ano le assembly in rero maze gukora rimo na signature task nari maze gukora. Hanyuma warning tukazi sinya consumable hanyuma determine na ayo ngene hanyuma kazi nyungi jona cheneye ijona cheneye mita umurongo na mita mwana applicable kakomeza na mwana ya kubyo na koze ibyo nakoze hanyuma ngasinya ibyo nakoze byose Vasekuringa, repeat, iteration ring, anima, bushes, the opposite, anima, and positioning. We don't have tenay and tomo. Anima, you don't need from the land, Miserero, Akazigasare, Nakazaku, Itrao, Akazikarangi. So, Itania Bupan, Itrero, Yakuja, Omipala. Ile gipapuro cy'imipanga ubwayo kuko buri gice cyose kigiye gifite buri gice cyose kigiye gifite impapuro zacyo hanyuma insolution niyo ndi gusinyira hano hanyuma ugasinyira posiyo gushyira mu mipanga hanyuma ibintu byose nagiye nkora So, niyi stage ngarutse ho kuko ntabwo iyi ngiyi nari nayigeraho iyi ngiyi nzabikora ejo ubu naha ngarutse ibindi bisigaye n'ibikurikiraho ni iby'ejo nashimye rero mwakurikiye ikiganiro cyacu iyi ni terota ha bread assembly uko muyireba hano uyu ni umupanga umwe iyi ni habu uyu ni umupanga wa kabiri inboard ni ukuvuga ko iyi mipanga iri muri position nyayo so igikurikira ni iki rero ni uku ngiye kuvana hano kuri bench hanyuma mushyire hariya haruguru akandi kazi kazakomezesha ndagira ngo mukukuraho nze kubereka uko biba bimeze kugira ngo mbereke bya hano nababwiraga bya inboard na outboard ngomba gutegura nkamushyira kuri fonds kuko iriya mipanga iri very delicate cyane very delicate ubu icyo ngiye gukora ni iki ngiye kuwukuramo hanyuma ujyane hano hanyuma kwegera umusozo ndabasobanurira bya bindi za marketing gukora zababwiraga urabibona ipanga nguye uruzuye ariko ntabwo twari twarangiza kuko
nkuko mubireba rero nkuko mubireba umpanga nguyu hano kuri benchi byabimenyetso nababwiraga ku ruhande rumwe navugaga inboard na outboard. This is outboard. Wabona ko na hub iramakinze ni outboard, hanyuma na hano outboard. Outboard niyo buri gihe iroza zero number. Outboard niho identification zero number n'ibindi byose babyanditse. Nkuko mubibona iki nicyo gihande cyo hanze cy'umupanga. Ubwo rero ndabashimiye ko mwadukurikiranye. Nshobora kubereka gato umupanga ufunze ku ndege uko bumeze. Hano murabona tuzashyiraho caps ejo, hari akandi kazi kazakorwa ejo. Ubu ibingibi byo guteranya imipanga ni ibingibi, ni ahangaha tugarukiye mu kiganiro cyacu. Ibikurikiraho nzabisobanura mu kindi kiganiro tuzakora mu gihe kigiye kuza. Ndabashimiye rero mu mwadukurikiye uburyo mwitabira ibiganiro byacu. Mugire umunsi mwiza, murakoze.